Umushinga wawe Mana washyinguwe mu bishirira, maze ugashingwa mu mahoro. Iyo nibutse za mpfu nyinshi, wakijije ubugingo bwanjye Mana yo njye mpitamo Kukuririmba Mana, kuko. Iyi ndirimbo kuyibyina nk'ariya. Man, ndi mu mwuka man, reka kunkura mu mwuka. Ira neza. Ubu se uri ku itapi, uri mu mwuka? Ndi mu mwuka, wowe uri mu isi. Mana yanjye. Ubu ntabwo turi kumwe. Hari igihe umuntu yuzura umwuka nk'ipine ya Michelin, urabizi? Wuzuye umwuka se? Uriya ko wuzuye? Nawe uri kumva, oh tu teresa vogi fresher, ntawe uri kumva. Reka kunkura mu mwuka man. Tu teresa vogi fresher, oh uri amahoro yanjye. Neretswe wino nyiri indirimbo man. Niwe nyirayo? Niwe nyiri indirimbo. Ngwino hano, va hano, va hano, va hano. Clapton yagira indirimbo naririmbaga akagira ngo oya, serious, nari ndi kuririmba, umva. Uzi ko umva iyi ndirimbo indi yo mu Ramujyani ayibyinye nk'aho ariye. None se ngo urumva ari byo? Eh? Wakosheje. Yari intuza, yari yabibaho, hari igihe ufashwa indirimbo zose uririmba zaba ari izawe se? Indirimbo Zose uririmba izo mu gitabo, ndirimbo izo mu gitabo. Zo mu gitabo se uzanditswe nande? Hari izanditswe nande? Ndirimbo zo Ariko amahirwe ni uko hari nyir'ubwite. Aya uhita ubeshya, ntabwo iya ndirimbo yawe. Turirimbiremo gatoya, ngenda ndashaka kwemera. Jye namaze kumenya ko ndi umushinga wawe Mana. Gasubiremo, twumve ko ari wowe. Oya, nawe gasubiramo numve nyirako. Kwanza kuramo ingofero, indirimbo z'Imana wowe wanze ukambara ingofero. Jye namaze kumenya ko ndi umushinga wawe Mana. Excuse me, ngura umushinga w'iki? Imana. Umushinga w'indangamuntu y'Imana, umushinga wo korora ihene n'ingurube se, I don't know. Ni NGO, ni company, ni limited, ni Izo ni siyasa tuba dutera Imana. Imana wayitera siyasa? Ubundi se. Uzi siyansi zi? Kugira ngo Ariko uzi ko ari byo? Eh. Imana kugira ngo ubundi hari abantu bakora bavuga ngo utetesha Imana nyine, ukayinginga, ugatitiriza Imana. Izo ni siyasa z'Imana, ndazemeye. Barokore mutere siyasa z'Imana kandi izazumva ibasubiza. Kuvuga ibishirira ni kuba wivuruguta mu byaha. Ha? Kandi urabizi ngo kuba Uwiteka niba ubwenge, kandi kuva mu byaha nibwo Ibyaha kujijuka. nibuka ko nigeze kunegura umuntu, Imana imbabarire. Sikia, kuba Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha nibwo kujijuka. Nibwo bwenge kubaho Uwiteka. Ntabwo wigeze wiga? Kuva mu byaha nibwo kujijuka. Ntabwo wigeze ujya ku ishuri? Ndagiye kenshi, n'ubu ndakiga. None si kukubaha Imana aribwo bwenge? Ibyaha n'injiji. Kubaha Imana aribwo bwenge, wajyaga kwiga iki? Umunyabyaha ni injiji, ariko iyo yemeye kuva muri cya cyaha. Ah. Injiji ni izizi? Oya. Eh. Ntabwo injiji ari izizi. Ari ijiji, ntabwo injiji ari ijiji. Injiji ntabwo ari injiji. Okay, twagiye. Uri kumva? Eh. Ntabwo inzira zose ari inzu. Ijambo rirakugora, ubisengero ujye ku mavi iryo jambo. Mu izina rya Yesu. Mana, nkweretse uyu muvandimwe wacu, agomba kumanza kwiga kuvuga ririya jambo. Ivan Driver, tubwire, utari wakizwa wakoraga ibihe byaha? Ntari nakizwa nta cyana atinya. Aha. Uretse kwiba. Kwiba waribye? Urabizi, oya. Ntabwo wigeze udeparasa kwera? Aho Nta nubwo wibye biye? Aho abantu badukurikirana batwandikire kuri Facebook ko barakuzi. Ntabwo niba. Ikindi icyaha kabisa wumva wakozemo wivurugusemo cyane Imana itari yagukiza ni ikihe? Urareba. Vuga ahantu wavuye. Tubwire, tanga ubuhamya waturutse. Eh. Gatoya. Eh. Ntabwo ari gupfa kuvuga. Eh. Mujya mugenda gakeya. No ugomba guhamya Imana. Hari ahantu wavuye. Ugomba guhamiriza Uwiteka imbere Aha. nawe azakwihakana imbere y'abamarayika. Kwanza icyambere. Uzi ubwenge. Icyambere, ubusambanyi. Eh, umva Clapton hariya hirya. Ntarakizwa, nari ntaragikora. Ntarakizwa ntabwo nigeze nsambana. Iryo jambo ndaritinya. Ehe, ikindi? Eh, turi. Ah, reka ibyo, ehe. Kubeshya. Ba ubu warabiretse? Byose. Yamuja. Byose. Wabeshya ntiwibe? Ntabwo byabura. Birajyana. Bijyana. Birajyana. Komeza, komeza. Biriya Tubwire. ni impanga, aha. Tukurondora. Ehe. Kubeshya. No gusetsa. Warasetsaga mu bwato Kandi turi icyo ni Urashaka kuvuga ko turi abanyabyaha. Turi abanyabyaha. Muze murasetsa. Kwiba. Ingufuri. We, biriya bintu kuki babisanisha n'ibyo dukora di? Ariko bari abantu Ko tuzabyuka bakadufata bakadufunga ngo turasetsa. Gusetsa amazu y'abantu. Umaze gusetsa ntiwibe. Umaze gusetsa ingufuri. Warasetsaga ntiwibe. Gusa. Umva. Turirimbe akandi gace ka nyuma ubundi tugusezere utahire. Ndagushimira Uwiteka Mana yanjye, kuko utandekure amaboko y'ababisha bampigagayo. Bariya baguhigaga. Abapolisi bari wibyo, komeza. Kandi ababa mu nzu yawe Mana yo, Haleluya. bazibera mu gicucu cyawe iteka ryose. Igicucu cyangwa ikigoryi bihuriye he ibyo bintu? Igicucu. Igicucu na Imana igushyira ikakutwikira ibi byose ntibikugeraho. Imana ishimwe ngize ngo ni You understand? Ngize ngo ni ikigoryi. Oya. Byari ibintu byari kuba ari bibi cyane. Ariko indirimbo yagizwe n'amagambo, urumva? Akomeretse. Akomeye gusa yo Arakomeretse. Noneho n'ibintu wagiye ucamo byose ni ugusetsa ni ukwibi. Yesu Imana. Ndagushimira Uwiteka Mana yanjye, kuko utandekuriye amaboko y'ababisha bampigagayo, kandi aba